Haleluya. Amen. Akazimana ntabwo kabyirukanye. Rero turabasabwa yuko kuko iminsi ishize twari twaravuze ati ngo abana ni umugisha, sibyo? Rero katuvuge ko abana ari umugisha. Hano haranditse ngo bisa n'umwana ubwira umubyeyi ko ashonje, umubyeyi we abizi neza ko atamugaburiye. Rero hano ni abantu abifashe nyine n'abantu b'abajene ngo rero njye nubwo mutanzi, njyewe nitwa Muza Ketiya, kandi njye ndasanzwe umukozi w'Imana. Rero njyewe channel yanjye yitwa Nkundijuru TV. Yewe ni channel nahimbye, muzayandikemo kande subscribe, noneho murebe bizakurikiraho. Rero ndabashimira ko dusoreza hano muri iki kiganiro. Ubushize mu kindi cyumweru nzabereka n'ibindi bintu bizakurikiraho. Kugira turangize, kadusenge. Turinde, amen.